Minani Ahmed turakwakiriye neza ahangaha iwacu. Murakoze cyane kandi ntangire bashimira kunyakira ayo mageze mbishatse naba umutumirwa ariko ibyiza kurushaho niyumvamo nk'umusangwa kubera ko igihe tumaranye ndatekereza ntawe ikibazo undi uwariwe tumaze kumenyana bihagije. Minani Ahmed amakuru ni meza bisanzwe byo mu mujyi wa Kigali ariko twajya muri siporo haba harimo ibyiza birumvikana, abakinnyi baguzwe, abatoza baje ariko hakabonekamo n'ibitari byiza mwabaguze mu buri cyo mubakoresha kubera covid. Umwanzi dufite rero ni covid kandi n'umwanzi ugoye ko ntitumubona, tuba dushishoza dushakisha ameze nka satani, umuyaga uramwikanga mu mazi ukamwikanga ariko ahandi ho byagendaga. Muri rusange ni ugushaka abakozi ariko umurimo ntawo, akazi ko ntagahari, abantu barateganya yuko byanze bikunze mu gihe gito gishoboka akazi gashobora kuzaba katangiye gukorwa kubera ingamba zifatwa hirya no hino, ariko mu kuri ikigaragara cyo nuko impungenge buri wese arazifite zuko utazi ngo azatangira gukora ryari kandi umukozi wazanye we kubera yuko arashonje, kubera ko agomba gutungwa n'akazi bien sûr asanzwe akora, abantu baba batangiye mu gusohora amafaranga, barumva rero ubundi salaire ni contrepartie y'akazi wakoze. Iyo utangiye guhemba umuntu rero kandi ntacyo warakwinjiriza, navuga ko ari zimwe mu ngorane abantu bafite cyangwa basangiye. ubwo ntiwaba ugize impungenge ko abakinnyi baguzwe bashobora rimwe na rimwe ariko biranagoye byo kubera covid-19 amakipe yacu nta mikoro afite, biragoye, birasa nkaho amenshi aba n'ubundi ntahakora gukomeza guhemba, byo ni ibibazo bikomeye cyane. Iki kibazo cya covid no gusenga no kongera amasengesho byibuze imikino ikaba yagaruka. Iyo uvuze amasengesho hari igihe abantu bagira ngo nta bibareba biri pratique. amasengesho abahari ko abantu bakanirinda. Amasengesho arahari ariko twebwe mbere ko dusenga twakoze iki? Hari byo twasabwe. Sinkubeshye, hari igihe bitangaza kubona umuntu w'umugabo cyangwa w'umudamu bamubwira bati dore amazi ngariya, umuntu gukaraba amazi mu ntoki ukaburana ikibazo ni ikintu gikomeye cyane. Amazi utari bwishyure, isabune utari bwishyure, nyiri business mu byo azasohora yamaze kubibaramo, we barakweretse bati dore amazi ngariya karabe, ngo navuye muhira noze ariko suva mu rugo abantu bazubahuye nandi. Ibyo rero ntekereza ko ibyo ntago dukwiye kubisaba Imana kubera ko dufite ubwenge n'icyo buduhereye. Urakoze bambara agapfukamunwa, ntago ari ngombwa ko polisi. Kuri ubwo butumwa rwose ni bwiza cyane. Reka tugaruke mu kanya mwabyumvishe Minani Ahmed ameze neza nawe turi kumwe. Indirimbo ya Kiyovu Sport bavuga ko mu misozi myiza ya Byumba ariho ikipe yavukiye. Minani Ahmed nk'umukuru w'ikipe ya Kiyovu twigeze kuyiganiraho, hari abatazi amateka wenda bakumva yuko Kiyovu ishobora kuba yaravukiye mu mujyi wa Kigali, ikaba ariho ibarizwa n'ubu akaba ariho yavukiye. Ikipe hari abantu benshi batazi bya Kiyovu Sport naho yavukiye n'amateka yayo. Hari abantu benshi batazi amateka ya Kiyovu naho yavukiye, aremukati mu misozi myiza ya Byumba, kuko ni Byumba cyangwa n'ahandi. Murakoze, ngira ngo ikipe ya Kiyovu Sport twarabisobanuye cyane. Uvuka Ibyumba ni wabaye perezida wayo wa mbere mu buryo buri official, yari meya w'akarere ka Kiyovu witwa Kabahizi. Ngira ngo rero niho bahera kuko niwe muyobozi wa mbere Kiyovu Sport yatunze, ari umuyobozi w'akarere ka Kiyovu nkuko nabisobanuye. Akarere ka Kiyovu niko kaje kuvamo akarere ka Nyarugenge uyu munsi tuvugana, ariko n'umurenge wa Kiyovu, akagari ka Kiyovu karacyahari n'ubundi kabarizwa mu murenge wa Nyarugenge. Abayihanze rero ntabwo yaje ari Kiyovu, birumvikana babanje kuyiha amazina arimo nka za Gillette, Kigali nako Rwanda Sport, bati ikipe ntiyakwitwa Rwanda Sport kandi ari y'abantu iherereye ahantu atari selection, bati Kigali Sport. Bivuye kuri Gillette, imyenda batangiranye uyu munsi siyo bambaye, bambaraga umutuku n'umweru, bati iryo bara ni ry'inyenzi ntitwakwemera ikipe yo mu Rwanda iryambara. Bigenda bihinduka kugeza rero ubwo noneho bafashwe n'akarere
mu buryo buri official ka Kiyovu ariko karere ka Nyarugenge uyu munsi nongera kwibutsa n'abantu yuko mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge haracyari akagari kitwa Kiyovu ndetse kumanuka kugeza aho RSSB iri bira bibanza byose mubona baracyahita mu Kiyovu bakongeraho ngo cy'abakene hari cy'abakire ruguru ya peage hakabaho na igice kimwe cya Muhima nacyo baracyakita mu Kiyovu ariko ngo cy'abakene ariko biragaragara ko izina ntabwo ari rishya kandi ryagiye rihinduka umunsi ku wundi. Kiyovu Sport rero ahamboneraho umwanya wo gutanga ubutumwa bayita ngo ni ikipe y'Abaswahili nibyo koko yashinjwe n'abantu ba hano mu biryo guhana Nyamirambo bakoreshaga ururimi rw'Igiswahili mu rwego rwo kugaragaza ko ari abanyamujyi ariko baje guhura na meya uvuka muri Gicumbi nawe ahantu avuka hano ni mu murenge ya za Burega hano mu karere ka Rulindo. Uwo meya rero Kabahezi agerageza guhuza birumvikana abasore bo mu gace aturukamo n'agace ayobora baza kuvanamo rero ikipe ikomeye kandi habanje kuba umukino wa gishuti. Uyu munsi rero ikipe ya Kiyovu Sport abanyarwanda baza kuyibonamo guhera muri izo za 57 58 hanyuma 64 buntu ubuzima gatozi mu buryo buri official tariki 5 no tariki 11 May tariki 11 z'ukwezi kwa gatanu nibwo babonye ubuzima gatozi 64 ni umunsi duhurizaho n'abarasta nabwo bibuka anniversaire sibyo y'urupfu rwa Bob Marley. Ibyo nabyo numva tubihuza kubera yuko twumva nyine ko turacyari muri ya mood ya ambiance ibintu biri sentimental. Hari abavuga ku ruhande rumwe muravuga ngo Kiyovu ni ikipe niyo kipe y'abanyamujyi mu gihugu abandi ntibabyemere neza bakabatara andi makipe ari muri Kigali y'abanyamujyi utabyemera biterwa n'igihe yagereye mu mujyi utabyemera biterwa n'igihe yagereye mu mujyi urabona nk'abantu ba Isaac ni abantu ureba ukabona ko ari abantu bazamusanze ariko ntabwo wakorera muri chic ngo hagire umuntu wongera kukubwira ngo attestation de naissance cyangwa de célébration ngo uzajye uzamusanze iyo ngiye have mu gihe gito rero araza kubakubwira ati Nyarugenge we ntanzemo yarapfuye ubu nanjye ni yaje ubwo nyine tuba tugiye muri ka gace k'abagendwa n'abayizi. Yes kandi biranagoye kuba wishyura isuku ukishyura umutekano umuntu yarangiza agahita akubwira ngo hano uri umushyitsi gute se wishyura isuku akishyura umutekano icyo gihe uba wabaye waho ngaho ariko amateka yo ntawe ugiye ahindura. Ikipe y'umujyi wa Kigali ni ikipe ya Kiyovu Sport zira za stade regional ubona ari stade zamaze kwegurirwa ikipe ya Kiyovu Sport. AS Kigali rero birumvikana uko ama institution agenda yubakwa uko imyaka igenda idusaba ko namwe mu mategeko cyangwa se mabwiriza ahinduka nirwo rwego AS Kigali nayo AS Kigali ubajije umuntu irimo none ahangaha utuyizi yitwa MVK kandi yabaye MVK ivuye kuri PVK iza kongera iza kwitwa Recitade ubundi Recitade abantu bize mu gifaransa bivuga donc abantu bo mu mujyi ndani Recitade umunyamujyi wo hagati aho bita centre ville buriya ba Recitade nta nubwo batunga ama identity witwa Recitade ntatunga identity kuko kuba utamuzi ahubwo ni wowe ufite ikibazo ariko byaje kugaragaza kurimo kwiyitirira icyo utari cyo. Kiyovu yaba ariyo Recitade niyo mpamvu rero mubwira ngo bagiye bihimba utuzina bihimba utundi ariko amateka byanze bikunza gusubiza aho kwiye kuburi. Navuga ngo rero ikipe zose zizaza kuba mu mujyi APR yavukiye ku Murindi ibyo ngibyo nta wajya impaka nayo ariko uyu munsi ifite icyicaro mu mujyi kandi iratekanye. Gasogi ni ikipe itari yamara rwose n'imyaka 2 ariko aho bari ni mu mujyi wa Kigali si byose hano muri Gasogi kandi barashaka kuwuyobora muri Gasabo urumva se ni mu mujyi wa Kigali ni competition bagomba kubiharanira wenda babigeraho nubwo bitoroshye bikazagorana ariko kugira ngo baze kuyobora umujyi byo birabasaba kubanza gutunganya na ririya rimbo bwabyo bakareba niba rimeze neza buri umuntu abanza gutunganya haturiye ukajya gutunganya kure yiwawe baracyafite akazi rero katoroshye baracyasaba kugira byinshi bakora kugira ngo bo bita abanyamujyi. Niyo mpamvu n'umuyobozi wabo mushimira cyane yurebye ahantu akorera bikwereka ko adakeneye kwihuta ngo agere muri rompu hakiri kare azagenda gahoro ntekereza ko nava hari yari wenda ashobora kuzaza akagera peage cyangwa se hano zazaza
hano za Kinamba akabanza akarwana n'izisambaza. ariko afite office hano muri Shike. Nibyo navuze, office afite hano muri Shike, arimo ararwana kwegera mu mujyi. Arimo ararwana no ku munyamujyi. Nibyo arimo ararwana ntabwo rega byoroshye, ntabwo byoroshye, ni ibintu ni intambara umuntu aba agomba kurwana nayo, kuko n'uwavukiye muri uyu mujyi iyo Kiyovu Sport tuvuga abavukiye hano muri uyu mujyi abenshi muri bo ni nayo mpamvu ubona abantu bakunda kuvuga ngo ariko abayovu bari hehe. Ntabwo wavukira muri Kigali ngo none ushimishwe no gusazira muri Kigali. Uzakenera kureba isoko rya Dubai uko rihagaze, uko umuntu w'Imuhanga akenera kumenya uko Kigali imeze, uw'Ibutare akenera kumenya umujyi wa Muhanga. Umuntu agenda yegera imbere gahoro gahoro. Ubwo wavukiye mu mujyi wa Kigali rero nawe bakeneye kumenya ko Dubai bimeze gute, Belgique imeze gute, France imeze gute. N'urwo rugamba rero abantu baba barimo barwanira. Niyo mpamvu ubona imikino ya gishuti yigiye kugerageza kuba bazakubwira ngo Kiyovu Sport na Rayon Sport bakiniye mu Bubiligi. Ese ugitari twumva izindi kipe nabo bagiye bonyine, ariko urumva no umuntu uri i Kigali n'umuntu waturutse i Muhanga kugeza nibura Nyanza hari aho bamaze kugera. Uwi Rusizi nawe muri Etoile muri Espoir azakubwira ngo Ibukavu ukuntu hameze kuko niwo mujyi. Arakoze cyane Medi karagaciyemo ku nkomoko ya Kiyovu n'inyito abanyamujyi b'abanyabo hano mu mujyi wa Kigali bose. Medi reka duhere sezo ishize kugira ngo tuze kwinjira ku myiteguro murimo. Urugamba mvuga ko rukomeye, urugamba mvuga yuko mugomba kwitwaraho neza byanze bikunze, ariko turahera sezo ishize. Kiyovu Sport sezo ishize yari ikipe yatangiranye n'abatoza batandukanye, iza gusoza iri kumwe n'umutoza Ruremesha Emmanuel. Twagira ngo utubwire Kiyovu Sport y'ubushize sezishize ugiye kuyiha amanota, wayiha amanota ngahe ku byo mwari mwiyemeje bwazo ku rwego rungana iki? Ngira ngo nabanza ngashima haba ku rwego rw'ubuyobozi, haba ku rwego rwa staff ndetse n'abakinnyi. Umuntu yabanza agashima kubera yuko ibyo twifuzaga nibura kuba ikipe imwe mu zishobora kuba zatwara igikombe kimwe mu bikinirwa mu Rwanda. Twageze finali ya Coupe de la Paix, hanyuma muri shampiyona twabura umwanya wa icyo gikombe nibura tukagera ku mwanya wa 4, twari turi ku mwanya wa 5. Imikino yari isigaye byashobokaga ko umwanya wa 4 cyangwa no wa 3 twari kuwubona. Aha rero umuntu akaba yavuga ko intego za komite icyuye igihe za staff technique ya Ruremesha na mugenzi we Jabir uko babashije kwitwara nabo gushimirwa. Kandi ikikwereka ko abantu bakoze neza nuko igihe icyo ari cyo cyose basojeje amasezerano cyangwa kiri hagati n'andi mayikipe akwereka ko abifuza. Ugiye kureba rero ukareba uburyo ari Jabir yahise abona akazi, ukareba uburyo Ruremesha yahise abona akazi, bihita bikwereka ko nyine koko bakoresheje imbaraga zishoboka ku ruhande rw'abakinnyi nabo ndetse n'ubuyobozi. Wareba uburyo abitwa Bakarim bagiye bongerwa muri phase retour. Karim yaraje arakina, hari umuganda yitwa Kitata Alex yaraje yongerwamo, nawe ajya mu bantu bazafasha ikipe ya Kiyovu Sport kandi afite icyo yatanze kwira umwataka niyo watsinda igitego kimwe burya biba bigaragaza ko nyine mu mukino wari urimo. Rero umuntu yavuga yuko intego zo wenda nka 70% kuko ntabwo turi buvye 80 kandi igikombe kimwe wahigiye na kimwe wabonye gusa kugera kuri final byagaragaraga ko hari amahirwe yo kuba wakibona, ariko ntabwo byakunze. Aha rero iyo ugiye kureba abakinnyi, ukareba abatoza, ukareba na komite, ikindi kintu umuntu yashima nanone navuga ngo ni bitangaza komite ya Kiyovu Sport icyuye igihe yakoze byananiye izindi komite. Twaje kugeza mu cyorezo cya Covid, ahandi mayikipe yagiye atanga impapuro zihagarika abakozi bayo, ariko ikipe ya Kiyovu Sport ntigeze ihagarika abakozi kandi nyamara yari byemerewe nk'andi mayikipe. Bakomeje guhembwa, bakomeje kurinda, ndabyita kurinda abakinnyi cyangwa se kurinda abakozi babo, bumvikana uburyo abantu bashobora gufashanya ariko umuntu ntatakaza undi. Kuko ndagira ngo urugero gufata umwana mwababaranye wabuze amafaranga arakwihanganira, wenda uyu munsi wowe umujyi wa Kigali wayaguhaye cyangwa wazamuye yaguhaye, ariko urashaka kuyibikaho wowe umubwire kubera ko ufite uburenganzira bwo kumuhagarika, umwumvishe ko akazi kahagaze, ariko gahagaze kugira ngo abeho gute ko ari wowe yakoreraga. Twarebye rero nk'ababyeyi, twarebye nk'umuryango nyine nka bwa bunyamujyi nakomeje kukubwira, turavuga duti wenda umuntu wahembwaga 100,000 aho kugira ngo umubwire ngo umuhagarikiye amasezerano, niyo wamubwira ngo nzaguhemba 50 cyangwa 30, ariko nibura yumva ko agiye kubaho mu buryo atabagaho ariko aracyariho. Twagerageje kurwana rero n'ibyo bihe kugeza none ahangaha. Nicyo nashimira komite icyuye igihe yabashije kurinda izina rya Kiyovu, ibasha kurinda ubuzima. Affaire sociale irakora ku buryo nta mukinnyi wa Kiyovu Sport wavuga rwose ngo munzu baramwirukanye
Isaac njye ntekereza yuko si ibanga umukinnyi Fiston twagiye kumureba yapfushije umwe mu babyeyi be kandi yaguye i Burundi, ariko tugiye kumuyagira we n'umuryango we bituye hasi bararize baravuga bati ibintu ntabwo twabyumvaga kubera situation turimo, ko noneho abantu bashobora kugutekerezaho bakazana kugufata mu mugongo mu bihe no muntu kubaho ahubwo nabyo ari ikindi kibazo. Ibyo rero ni organisation yakozwe na komite icyuye igihe ndetse nkavuga ngo twagize n'amahirwe yo kugira abakinnyi b'imfura nabo ukorera bakibuka gushima. Navuga rero ko ibihe tuvuyemo kugeza none ahangaha kuri twebwe byatugendekeye neza. Umwanzi nakomeje kukubwira n'umwe ni corona. Ahmed, navuga ko umwaka w'imikino wasojwe ku munsi wa 23 wa shampiyona bitari uko yaba amakipe yabishakaga cyangwa se n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ryabishakaga. Ugarutse ku buryo ikipe ya Kiyovu Sport yitwaye mu bihe abandi bariragaho ikaba hafi y'abakinnyi. Navuga ko inyota y'umwaka w'imikino 2018-2019 mutsindwa n'ikipe ya Kigali ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro ariyo yatumye mujya ku isoko mukaba ba mbere. Top scorer w'umwaka w'imikino Babuwa Samson yavugwaga henshi mu makipe twakwita ko anakomeye. Kiyovu Sport mwabaye abambere bo kumurambagiza muranamutsindira uyu mwaka. Navuga ko uko mwatangiye ku isoko birerekana Kiyovu Sport uyu mwaka tugiye gutangira mu gihe ibihe byaba bikunze. Anatubwire ntabwo twari tumenyereye Kiyovu kuba yajya ku isoko ikavana Meri Biteri wa shampiyona ikamuzana abandi bamushaka. Kimenyi Yves ari umuzamu wa mbere mu kipe y'igihugu Amavubi. Kiyovu Sport ibiramutwaye. Kiyovu Sport ibitwaye abakinnyi nka Irambu na Eric avuye mu kipe mu kibari Rayon Sport. Umwana w'ikipe ubundi byagenze bite? Kiyovu Sport tutari tuzi mu bihe bishize izo ngufu zaturutse he, byagenze gute Kiyovu Sport kuri ayo mahindura yazanye ku isoko ry'uyu mwaka? Murakoze, ndagira ngo mbabwire ko dufite umuntu witwa Sinzamuhara Jado amaze imyaka irenze 5. Ndatekereza guhera kiragiye mwabonye muri Kiyovu tuzana Mugeni Fabrice. Ni umufana wa Kiyovu utari umukene utanavuga ngo arakize, ariko waharaniye igihe cyose ko filozofiye igaragaza ko udashobora gutwara igikombe udafite abakinnyi bakomeye. None igihe cyose yagerageje gusangira n'abantu ibitekerezo yagiye ahura n'imbogamizi yo kumubwira ngo ugende ubatuzanire. Uvuze umukinnyi ukomeye aho ugira ngo umuntu akubwira ati dukora iki kugira ngo tumubonere, ahubwo undi agahita akubwira ati genda umutuzanire. Zana uwo mukinnyi. Ni nko kumubwira ngo uraducyurira ko dukeneye ibi kandi ubizi neza ko ntaho twabikura. Yego. So twagize amahirwe rero nibyo njya nkunda kubwira abantu bamwe bagahita bavuga ngo urimo kwamamaza ngo Juvenal, ariko ibyiza by'umuntu reka tubivuge. None se ko ibibi bya Rusesabagina twicara tukabivuga nyine, ntabwo uzavuga ibibi abantu bakoze rero ngo hanyuma umuntu nakora icyiza ngo bari kigira ibanga, ntabwo byaba ari ubupfura pe. So ndagira ngo mbabwire ko rero umwe mu baje kureba iyo finale mwatsinzwemo na Kigali. Yes, uwo mugabo Juvenal yarahari rwose avuye i Burayi. Arareba abakinnyi turimo gukinisha, areba nabo adversaire arimo gukinisha, ndavuga AS Kigali sibyo. Arangije itavuga ati ariko ibintu kuko birashoboka gute, twebwe tubanje igitego twe twakibonye mbere. Arebye uburyo twishyuwe cya kitego ati ibintu ntabwo bishoboka ku kipe imaze imyaka 20 nayo idatwara igikombe. Ahita abona ko icyambere niba atari ikibazo cya staff yabuze matite, haraza kuba ikibazo cy'abakinnyi batamenyereye iyo finale batazi ibyo barimo barakora. Ati rero mureke mbabwire ibitekerezo bitangiriye aho ngaho abantu bicaye, mureke dushaka abakinnyi bashobora gutsinda igitego kimwe kuri finale bakakirinda iminota yose isigaye. Muri ako gahinda rero yicaranye n'umugabo Narindwa Theodore, birumvikana niwe wari vice president kandi uri active, wari ukoresheje n'imbaraga nyinshi kugira ngo umukino tubashe kuwugeraho. Aba batangiye kujya inama twakora iki. Muri twakora iki rero haje kuza gukurikiraho birumvikana uko abantu bagomba kwicara bagahita bavuga bati nta kindi dusabwa, turasaba ko tugomba kugira umutozo uzi finale. Icyo bisobanuye umutozo uzi finale n'uwigeze kuyikina n'uwigeze kuyitwara. Atabanga dufite biragaragaza ko bashobora kuba nabo ubwabo umupira wabarenze kurenza uko warenze abakinnyi. Hatunje gutekerezwa abatoza mu gutekereza abantu bakubise hirya no hino basanga ari umuntu witwa Karekezi Olivier uyu munsi udafite akazi ariko ufite ibigwi haba muri club yabayemo muri equipe nationale no mu butoza abantu bakareba ama video. Buriya hari nka image ya Karekezi i Bugesera arimo arwana na Ali.
umuntu utaba mu mupira ashobora kwibona agahita avuga ati uyu mutipe nawe ubanza atari seri ubanza ari empori ariko ubikwereka urugamba umuntu uri mu kazi uko abatekereza ka kazi ke umutoza kamarade none ahangaha uramutse ubajije ngo atoze iki byakugora kugira icyo sobanura ariko kuva umukino wa mbere kuva ku munota wa mbere utangiye kugeza mu match irangiye aba yereka abantu ko ari indwanyi abantu rero bose batekereza bati dushake Karekezi Olivier ubwo urumva urugamba ruba ruratangiye mzee François mzee Theodore ari hariya Juvenal ari aho ngaho abantu baricaye baratekereje bati kuki tutatunga Kiyovu ifite abakinnyi beza ifite abatoza beza dushore umwaka umwe iki gikombe tubuze ubutaha nitubasha kukigeraho nituze kukibura nuko rero byatangiye sibanga ariko umujinya nkuko warumbajije wavuye mu gutakaza igikombe cy'amahoro uyu munsi rero ubutwari Juvenal yagize namushimira kugeza uyu munsi niko yaberetse ngo birashoboka ni ryo jambo rya mbere muri we ryari riri murimo birashoboka nta mukinnyi numwe dufite numwe ushobora kuvuga ngo uyu mukinnyi twamuguriwe na Juvenal ku giti cye ntawe umukinnyi wese w'igitangaza dufite umutoza w'igitangaza dufite nuko mzee François yicaye Theodore akicara Juvenal akicara bagahamagara n'abandi bantu batandukanye yewe mugafatanya kugira ngo abantu bajye inama umujyi wa Kigali bigizemo uruhare muzajya mwumva ntago uvugwa ariko ikipe dufite uyu munsi ufitemo uruhare kandi rugaragara kampani ifasha Kiyovu yazamo yaradufashije hari ukuntu buryo umuterankunga ashobora kwicara agahita avuga ati cyangwa umufatanyabikorwa ashobora kwicara agahita avuga ati bana hari amafaranga twagomba kuba wenda urugero mu mezi 5 ariko kubera ko ibihe turimo kandi tugomba kuyabaha reka tuyabashakire tuyabaherere rimwe ni uburenganzira bwanyu ariko aragufashije ibyo byose rero byarakozwe kugira ngo ikipe ibashe kubona umukinnyi mwiza abandi batari bajya muri recruitment kundi mu byatwishe sibanga mu byatwishe ubundi twajyaga turekirita ari uko APR yavuye ku isoko ariko Rayon Sport yavuye ku isoko AS Kigali na Polisi zavuye ku isoko ababandi zasigaje ngo reka dupfe gufata uriya ko nta handi afite yajya uyu munsi rero niba twarabashije kurekirita izo kipe zitari zarekirita birabereka ko Kiyovu hari icyo yifuzaga icyo dushaka rero nta kindi ni igikombe ubigarutseho murifuza igikombe ariko se Emed ukurikira Kiyovu umaze imyaka myinshi ukurikira Kiyovu n'ubura cyayikurikira uranayikunda nuko nahangaha wabyambariye bararya icyatsi n'umweru hari ikintu kiri kuba muri Kiyovu Sport muri iyi minsi mu minsi yashize havuzwemo ibintu byo kutumvikana muri Kiyovu cyane cyane ku bari muri komite abantu kutavuga rumwe bitewe n'amatora yegereje ugasanga hari n'ibivugwa yuko ngo haba harimo ibice bibiri bitandukanye haba harimo kudahuza kwa bamwe na bamwe havuga amakuru menshi kuba ikipe ya Kiyovu yaraguze abakinnyi beza ku isoko ubigarutseho ariko se kuba nanone icyo kintu cy'ubumwe bisa nkaho cyavuzweho muri Kiyovu ko hari abatari guhuza ntushobora kubona bishobora kugira ingaruka ku gikombe cya shampiyona uvuga wifuza gutwara ntukegukane ngira ngo guhuza ni kimwe no gukorana n'ikindi ntago uyu munsi uramutse udahuje na mugenzi wawe byabisobanuye ngo urubuga rw'imikino rurahagarara ko buri wese afite contrat ye no muri Kiyovu rero navuga ngo presidence cyangwa se perezida wa Kiyovu na vice president ni abantu babiri batandukanye si ngombwa ko bakundana si ngombwa ko bumvikana ahubwo ikibazo ariko bishobora kugira ingaruka ku kintu bigira ingaruka iyo banyiri Kiyovu batereranye ikipe yabo iyo mwayitereranye bigira ingaruka ko sibyo kuko nta komite nimwe ku isi irimo abantu babiri bayobora b'impanga ntayibaho ariko iyo banyiri equipe bari seriye uri obligé gukorana na mugenzi wawe kubera igitutu cy'abandi mukorera uyu munsi rero iyo uvuze ngo hari abantu batumvikana nabyo tujye tubisobanura kugira ngo uyu munsi tureke kubyitiranya ngo nibazo biri muri Kiyovu Theodore uyu munsi kuba hari ibyo ashobora kubatumvikanaho na Juvenal n'abari nyuma ya Theodore cyangwa uwagiye nyuma ya Juvenal ntabwo bisobanuye ngo muri Kiyovu hari ibibazo ko abo babiri uyu munsi leta ibataye muri yombi muraza kumbabarira turimo turaganira ubuzima bwa Kiyovu bwaba bwahagaze oya Kiyovu yakomeza bahunze se ubuzima bwa Kiyovu bwaba bwahagaze sibyo ariko impamvu uyu munsi mumva hari ibyo batumvikanaho niko bose tubafite umwe arambiwe agasiga undi ntabwo ari cyo gisubizo ntabwo twaba dukiza ibibazo ahubwo twaba tugize ibibazo byinshi kurusha ibyo dufite uyu munsi twebwe rero banyiri Kiyovu turasaba iki turasabwa ko abo bantu dukoresha ibishoboka byose kugira ngo tubahuze bakorane bumvikane kubera ko ikintu kigaragarira buri wese n'ubundi nitwe twabateranyije abafana ba Kiyovu umwe afite uburyo yaciye kuwo bumva ikintu kimwe ati se urabona tuzashobokana n'uriya munyaburayi
undi nawe ati wowe ushoye imari yawe Theodore ugiye kwegera uramuzi wowe n'abandi barananiwe. So, urumva ni amagambo abava mu kanwa k'abayovu nyirizina, k'abakunzi ba Kiyovu, nta mureyo ubirimo. Icyo mbashimira, icyo nari mbivugiye, urankurikirana? Yego Emery, ndakumva neza. Yego rwose umbaze nta kibazo, nicyo cyanzanye. Icyo nari mbivugiye nuko iko kutumvikana kwagiye kunagira ingaruka ku kuvangira ikipe. Kugeza uyu munsi ntabwo biremezwa abatoza ba Kiyovu. Karekezi amaze igihe mu Rwanda, ariko ntabwo higeze abaho kumwereka abanyamuryango ba Kiyovu mu buryo buri official nk'uko byari biteganijwe mu nama y'inteko rusange yabaye tariki 23 z'ukwezi gushize kwa munani. Kuba ikipe ya Kiyovu Sport yagiye ku isoko ikagura neza abakinnyi, ibyo byo turabyemerana, ariko se icyo navugaga kuba harimo kutumvikana neza binagira ingaruka kuba iki gihe ikipe ntabwo iragena umutoza, imyitozo itangiye yatangizwa nande, wenda imyitozo ntabwo iratangira. Hano twavuga tuti birashoboka yuko hashobora kuvuka ikibazo kubera uko kutumvikana. Wabivuze neza ko hari abanyamuryango bateranije abagabo babiri, Juvenal na Theodore. Ahangaha niho twavugaga tuti niba nta batoza bahari, abakinnyi beza bazatozwa nande? Ese bari igihe kugira ngo umutoza nemezwe kugira ngo Kiyovu Sport yifuza n'icyo gikombe yizere uwo mushinga neza? Ngira ngo nta mpungenge biteye rwose. Karekezi Olivier n'umutoza wa Kiyovu Sport wavuye i Burayi muri Sweden, aza nta kindi kimuzanye aje gutoza ikipe ya Kiyovu Sport, kandi riga nawe ari fier, ari proud yo kuza gutoza ikipe nka Kiyovu Sport, kubera ko Karekezi buriya no mu family wa Kiyovu, sibyo? Ikindi nababwira cyo nuko iyo urebye nanone kuba ataragaragajwe mu nteko rusange y'ubushize, abayeho miscommunication, ariko nta zindi mpamvu zikomeye zihishe inyuma yazo. Urumva rero iyo ubuyobozi byo nkuko mubivuga butari byajyaho, burya ikintu cyose iyo gipfuye umutwe n'ibindi bihimba ntago wavuga ko bimeze neza. Niyo mpamvu mubona bikomeza abantu guhumuriza abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport kugira ngo tubabwire ngo nta byacitse ihari. Ikiriho niko agomba kujyaho ubuyobozi kandi bwubahirije amategeko, kubera ko ubundi harashize imyaka myinshi muri iyo crise, muri ubwo bukene twari dufite, no kubona umuntu uyobora bibanza bikagorana. Kubera iki? Umuntu uramufashe umuhaye ikipe, ubona ko amatora kenshi tuyakora shampiyona yegereje, nta na miliyoni 5 ziri kuri konti, urashaka ko manza agakora ku mafaranga ye. Burasingiye kubabeshya, hari abantu b'abagabo ngiye nkunda guhoza mu kanwa barimo Kayumba, ari ibishoboka kaza akakwereka imibare cyangwa se umutungo waba warasohotse. Abantu bashobora kwibaza bati uyu muntu urugo rwe rurahita rusenyuka, umugore n'abana nibabibona. Ariko urukundo ni ikindi kindi. Ni nacyo kintu ngewe nshimira ko abenshi mu baba muri siporo usanga baba babishyikiyemo n'abafasha babo. Ariko ubundi nk'umugore wawe atari umusportif, ni imwe mu mpamvu yatuma asaba divorce. Abaterekare urimo urakoresha umutungo w'urugo na birashoboka bite ko umuntu yafata miliyoni 20, 30, 40 ngo uzishyiriye Kiyovu, hanyuma umusaruro nkumva ari uwo kwirwa kuri radio Hemeda gutuka, ibi yagututse, Mama Fede yagututse, Seburengo yagututse, none se bigenda gute? Sibyo? Ariko kubera ko abenshi muri bo mbonera no kubashimira, numvishe na President wa Rayon Sport mu gitondo abivuga ati jewe imbaraga nzivana mu rugo iwanjye, kuko ibyo ndimo mbishyigikiwemo n'umuryango wanjye. Sibyo? Na felicitation umudamu wa President Munyakazi Sadat, ko niyo n'abagore bacyubundi bakwiye kubyumva, kuko ntituramubona muri stade yaje kureba umupira, ariko ni gake umugore nyine ashobora gushyigikira mu rugamba urimo. Rero nkavuga ngo uyu munsi ikipe ya Kiyovu Sport pe ntabwo ari ibanga, ubwo bwumvikane buke bwabayemo, ariko ubu none ahubwiye abantu ngo nta buhari ntago babyemera. Ariko ikigaragaza ko ubwo bwumvikane buke nta buhari bwavuyeho nuko inteko rusange izaba tariki 27 niba nta gihindutse, sibyo? yego Habanje andi matariki ahinduka, bandika itariki 10, itariki 10, inteko izaba tariki 19, inteko leta imaze gusohoka abantu bayikozemo inkuru, mu gihe gito haboneka indi nanone bavuga ati ntikibaye, ahubwo tariki 14 tuzabamenyesha bazaba bagize komisiyo y'amatora. Ibyo byose abantu bagiye babifata nk'ibintu bimeze nko gukina n'abantu, ariko nta kindi kintu kibitera, ni rwa rukundo abantu bafite. Nongere mbwira abantu ntago muzeye François agaciro muri Kiyovu gakeneye kubera ko ari president. Twe turi oblige yo gukamuha ko tuzi icyo amaze, tuzi icyo yatumariye, sibyo? Komite icyo igihe
ntago wambwira none ahangaha ngo mu bintu bibababaje ngo bababajwe nuko manda yabo yarangiye. Oya, ibyo ngibyo bakwiye kubibwirwa n'abakunzi ba Kiyovu, babwira bati uburyo mwatuyoboye mu nteko rusange niho babibabwirira. Ntago twemera ko muturekura, ntago twemera ko mugenda. Burya evaluation yawe y'akazi kawe uyibwirwa nabo ukorera, abo wahaye service. Rero niho ndimo ndavuga ngo twebwe abafana ya fanatisme yacu kubera ko nta na champion ihari. Erega n'izi mbogamizi muzibone kuba tugomba gukora urubuga rw'imikino kandi championa ntayo. Rero umuntu wese avuga uko abitekereza, avuga uko abishaka, avuga uko abyumva, ariko championa nitangira ndababwiza ukuri nko mu mikino 3 ya mbere ibi turi kuvuga byose uramutse ugaruye rikoda ibi turi kuvuga abantu bagira ngo site twabivugaga. Hari ibindi bizaba bigezweho. Ibitego 7 Kiyovu Sport yatsinze Gicumbi cyangwa 8 APR yatsinze Espoir. Tuvuze Gicumbi niyo kipe tugomba kubanzirizaho kubera ko ndimo ndayisabira garuka mu cyiciro cya mbere, noneho ikabanze ikipima uko ihagaze. Ni wabutinya bake barimo APR na za Rayon Sport na za Police ko kivuze Gicumbi. Izo ngizo yewe ndazizi ukuntu zibayeho, ntago uzakwemera gukina na Kiyovu mukino wa mbere. Haba imyigaragambyo kuri Ferwafa kuhora ni Kiyovu wayisukira. Rero nka Gicumbi na za Heroes ko zizaba zababariwe zagarutse mu cyiciro cya mbere nkuko natwe twababariwe mu yindi myaka. Bivuze neza kuko nabo mwabariwe twarababariwe kubera ko twagezeyo. Urumva buri hari abantu baba badashaka ngo kuvuga ngo inenge yawe, kandi nutavuga inenge yawe ugashaka kugaragaza fondote gusa witsize uzaba wigize inyamaswa utari umuntu. Kiyovu Sport yamanutse mu cyiciro cya kabiri, iragenda ishyirwa no mu tsinda muri pool izakiniramo. Urimo kubyumva? Uyu munsi kuba tutarabikinnye tutaragiyemo ngo tuhakine nta mahirwe. Urakoze cyane. Ubundi butwari si ubumanzi, nta mahirwe twagize. Urakoze cyane. Ariko giti kinyoni twari gukina. Turacyari hano n'umutumirwa wacu Minani Ahmed. Minani, umaze kuvuga yuko nta kibazo kirimo ko amateka wayemera uko ari Kiyovu yamanutse mu cyiciro cya kabiri. Ariyo mpamvu ubu ngubu Kiyovu irimo ikora imishinga kugira ngo yongere kwigarurira ikuzo muri championnat. Ikuzo yahoranye ibikombe 6, abakinnyi beza agigira batandukanye nk'aba Med buraraza no kutubwira abakinnyi beza ibihe byose abona muri Kiyovu. Ngewe nzi Shabani Maneno, nkamenya ba Movara Valence, Ashraf Kadubir, ariko ndatekereza nabo bari muri bamwe mu beza Kiyovu yagize Med, ntabwo ngiye kure. Ayo mazina nta muntu utayazi. Uzi championnat mu Rwanda yose amazina aragaruka. Ngira ngo nejo bundi ubwo twabonaga ikipe y'igihugu Amavubi ikina ni ya Uganda, twongeye kubona nyine abo bantu tuvuga Bandagano Julien, twongera kubona ba Ashraf Kadubiri, ba Shizirungu Iberi Bebe. Hari abantu rero koko mu kazi ugiriramo amahirwe ibyo ukora bikanyura benshi, ariko noneho muri sport ho bitandukanira. Nk'ubu muri Kiyovu Sport hari umusaza witwa Habamutaki Adoris niryo zina rye. Hari abantu bazi yuko ni umunyarwanda w'Icyangugu. Habamutaki Adoris ntibamushaka. Urimo kubyumva? Ibyo niryo zina rye riri muranga muntu, ashatse passport ntawe bajya impaka, birumvikana byo statement wabanza kuyikora. Usibye ko nacyo tuboneraho gufelicita aho u Rwanda rugeze. Umuntu kuba yitwa Ahmed Hassan ntibakikubaza ngo kuki utitwa Sindi ku bwabo cyangwa Habyarimana. Araho tugeze, ariko mbere byaragoranaga kugira ngo umuntu abone passport bati izina ry'Inyarwanda niri ugahita yibaza ry'Inyarwanda. Ariko benshi nk'abasaza b'Abayisilamu kuko nta nubwo yanatekerezaga nk'ayo mapasiporo ngo azakenera ajya he. Wasanga rero abana babo bafite amazina wavuga ngo Irinyarwanda ryabuze, yagera gushaka pasiporo batumva wowe turagushidikanyaho. Ariko Habamutaki Adoris kubera ko yari umustari yakinaga mu kipe izwi, urumva asohokeye igihugu kenshi ariho nge tujya tubonana. Ariko iyo abantu bavuga ibigwi by'iyo bavuga amateka ye bamuvuga nk'aho hatakiriho, kuko ntago baba bumva uburyo ari hari umva imirimo umuntu yakoze n'imyaka yikoremo ugahita bavuga uti uyu muntu ntakiriho. Hari umudefenseur Kiyovu Sport yatunze yitwa Ismail Mbuguje, nawe ni umunyacyangugu. Buriya mu turere twagiye duhumugisha Kiyovu Sport, Cyangugu irimo, Rubavu irimo, n'igihugu cy'i Burundi. Cyangugu hari na Muvara Valence ntihakoma. Niho ndimo ndakubwira ngo Cyangugu, Gisenyi hamwe na ni Burundi. Aho hantu nakubwira ko kabisa Kiyovu yagiye ihagirira amahirwe yo kuhakura abakinnyi benshi bagiye bubaka amazina yabo cyangwa se bagiye batuma Kiyovu Sport irushaho kumenyekana. Ariko nk'uko bivuga
byaterwaga nuko abantu nta yindi ntwaro bari bafite. Icya mbere bwari ubumwe, nta kindi. Si uko bari bafite amafaranga menshi, si uko bari bafite urukundo ruruta urwo dufite, ariko bari bafite uburyo baza kunyuzamo bakagira ubumwe, kandi ubwo bumwe nabwo nimbabwira umwe muri bo ibanga yameneye muraza kumirwa. Buriya abantu hari byinshi abantu bakura mu ishuri, ariko mbabazwa n'umuntu ubara imyaka yicaye ku ntebe y'ishuri ariko atarigaga. icyo gihe uhemukiye ababyeyi bagutanze amafaranga. Ushobora kujya muri kaminuza ukamara imyaka 4 utazi ko wishyura intebe y'ishuri wicaraho, ariko mwarimu ntawe wigeze ubonana nawe. Rero ndagira ngo mbabwire ko nabajije umwe mu bantu bakuze muri icyo gihe ni irihe banga mwakoreshaga ku buryo mutubwire ngo kuva mu Vara yaza Rayon Sport yadutsinze ishuri imwe, izi n'inshuro zose mwatsinze Rayon Sport bo bari baryamye. Bahita bavuga bati twebwe sekere twagiraga yari imwe, twirinze ivangura. Umuyisilamu utanywa inzoga ntiyari yemerewe gucyurira undi yabonye azinywa, cyangwa se icyicaro wicayemo bazinywa ngo ko muri kumwe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, buri muntu wese byari bimworoheye kugura ihene, noneho ku buryo igihe Kiyovu itakinnye babaga bameze abafana nk'aho bafite lokale kwa runaka, tuze kujya kwa runaka kurya ihene, tuze kujya kwa runaka kurya ihene. Nibajya kujya kurya ya hene, mbese gusangira table ronde barayikoresheje. Muri uko gusangira nta nubwo bari buze kuderanje umuntu waje kunywa inzoga kubera ko utazinywa, mbese buri muntu wese agira freedom. Noneho abantu bakajya barushanwa, bamwe biratanisha bati mwebwe samedi mwanyweye mwenyine cyangwa mwariye mwenyine, ko twe twatiri kumwe na Muvara, twatiri kumwe na Hassan Karera, twatiri kumwe na Tindo, twatiri kumwe nande Hassan yarade, urimo kubyumva. None bigasa nkaho biba competition, ku buryo umukinnyi wa Kiyovu igihe cyose atari mu myitozo atanakinnye, ntibari butuma ajya mu kandi kabari, ntibari butuma ajya gutemberera ahandi, araba afite umuyovu washije kumwokipa. Ibyo rero ni bimwe mu byatumye abantu bagirana urukundo, bigatuma umukinnyi najya kukunanira uyu munsi kubera ko hari kitabonetse, hari undi muntu uri bumushobore amugarure muri rwa rukundo rwa equipe. Uyu munsi rero ikintu kibabaje kurusha ibindi, turimo turakora ikinyuranye n'ibyo ngibyo. Njya mbyibuka rimwe uwo muco Theodore yigeze kuwukora, nyakubahwa Vice President Theodore yigeze kuwukora, twari turi bukine na APR, ariko amagambo byazanye n'uyu munsi tuvugana singiye kukubeshya, abevu bati urumva APR yaradutsinze. Ariko we yabashije gufata babakinnyi abajyana iwe, mbese urumva ni wa muco wokere wegira ngo agarure, abagurira iyo brochette, abagurira iyo fanta, ariko bagurira inzoga bafite match. Abantu bati biragaragaza ko uyu muntu yari yatumwe, ubundi zimuho yazikuye he, yagiye nta n'uwigeze atekereza wenda urugero ati se yakoresheje amafaranga yacu ko abakinnyi hatagiye imwe bakaba bagiye ikipe yose. Wigeze aduha information itubwira ngo amagambo yatubwiye wenda niyo yaduciye intege, ariko urumva uyu munsi turimo turakora ibinyuranye n'ibyo ababyeyi bacu bakoze, turi kujya kure y'abakinnyi cyane, n'ubuyobozi wabushyiraho bwakumva ngo hari abamambure 2-3 bagiye kwakira abakinnyi bikaba ikibazo. Rero icyo dusabwa muri Kiyovu uyu munsi, turasabwa ko dukuraho urwikekwe, dukoreho ikintu cyo kubonamo buri gihe umuntu ishusho mbi, kubonamo umuntu gatumwa, kubonamo umuntu ko ari umuhemu, ahubwo twevaruye ibikorwa byiza umuntu azaba yarakoze. Nitwevaruye ibikorwa byiza umuntu azaba yarakoze, ku izina ry'Imana mbarahiriye nabi, ntabwo tuzasanga Kiyovu yari kwiriye kubirimo guterana amagambo ngo Juvenal ngo nuwahe ngo ubundi azwi nande. Urabishakira iki? Nimba wagiye kurekirita umuntu akazana miliyoni 26 cyangwa 30 yakuguriye bisi yayikize hariya, nawe Theodore ugize amahirwe wari Vice President uyu munsi, Fista hagarara hanga, Jabira gahagarara, Remesha gahagarara hanga, Keda gahagarara, uriya gahagarara, none ubonye undi muntu wa kabiri. Ibyo utari bushobora bumubwira utari ko mwagiye kwa Juvenal ariko twavuganye, sibyo mwagiye kwa France ko twavuganye. Sintekereza ko hari umuntu washimishwa no gukora adafite umuntu wamusayidira mu kazi. So politique rero y'abakunzi ba Kiyovu Sport dufite niyo ngiyo, ntago twifuza ngo aba baratsinze twamenesheje uriya, ahubwo turifuza ngo niki twakora kugira ngo hatagira umuntu numwe dutakaza mu bo dufite uyu munsi. Hemed, navuga ko nko mu myaka 5 ishize no bwa mbere Kiyovu Sport navuga igeze mu bihe aho buri mukunzi wa sport wese yifuje kumenya ngo niki cyaramutse muri Kiyovu Sport, kubera iki uyu munsi Kiyovu Sport ninde wavuzwemo, hagezweho iki, Assemblée Générale yatumijwe, abanyamuryango bavuye kuri 30 bageze ku 120, by'umwihariko kuki amato 130 na kufokya 130, kuki uyu munsi Kiyovu Sport navuga ko aya niyo matora ya mbere agiye kuvugwa
nibura mu myaka 5 ishize kubera iki andi ntibamenyaga igihe yabereye kubera iki uyu munsi byagenze gutya impamvu byagenze gutya ni ukubera ko ari byiza buriya singiye kukubeshya urugo rurimo umukobwa mwiza urubwirwa nuko ntirushobora gutunga saro nshya kuko ibibuno by'abahungu birasimburana baje gusura wa mukobwa Kiyovu Sport rero uyu munsi kubera ukuntu iryoshye buri muntu wese arifuza kuba uyu munsi yaba mu buyobozi bwayo buri wese arabyifuza Kiyovu Sport n'umukobwa mwiza n'umukobwa mwiza uyu munsi abahungu bose bakeneye kuza kuramba wese akeneye kuza kurambagizayo nibyo rero nshaka kubabwira ngo byagorana uyu munsi kugira ngo abantu bibaze nicyo wari uvuze hari ibintu abantu batazi hari ikizwe komite cyangwa inteko rusange ya Kiyovu Sport yigeze guterana mu mubare w'abantu umunsi utavuga abantu bahitavuga bati sibyo iyo komite yagiyeho irakora birashoboka sibyo ariko kuko bateranaga buri gihe biri mu nyungu za Kiyovu nubwo babaga ari bakeya urumva umutima wabaga ari umwe uyu munsi rero nta nubwo ari ibintu byikoze gusa twamaze kubona umufatanyabikorwa azama dufite umufatanyabikorwa w'umujyi wa Kigali sibyo nk'ubu noneho dushobora gufata icyemezo abantu bakagira ngo twasaze tukababwira tuti tutitaye ku mukino wa mbere tuzakina sibyo tutitaye ku mukino wa mbere tuzakina ariko twagira ngo tubabwire ngo umuntu wese uzaza kureba match ya Kiyovu Sport ya mbere nabasha kubona resi yishyiriyeho mitiweli niyo yaba ari kakandi kariya nyine mashini isohora sibyo uzabasha wese kuzana akantu kagaragaza ko yishyuye mitiweli y'umwaka azaze yinjire niyo tike nk'abantu bagahita bibaza bati izi Kiyovu tuzaniye ni ibiki kampeni zanye ni igiki icyo cyonyine gishobora kuba gihagije mu mujyi wa Kigali kugaragaza ko bafashije ikipe ifite abantu bayikurikira ntabwo ari ibintu byinshi umuntu abasabwa kugira ngo izi institution za leta zigaragaze ko uzereke ko mufatanyije ibi rero kugira ngo abantu babitekereze bisaba ko bitekerezwa n'ubuyobozi buri hamwe ubuyobozi bushyize hamwe bwa buyobozi kugira ngo rero bushyire hamwe nanone ibyubahiro ntihazagire umuntu kubeshya icyubahiro kirahenda buriya aya makoti abayobozi bambara mu gifaransa bayita ngo ni tenue officielle aya makoti bambara yego ariko iry'umushomeri waryita tenue officielle se ariko n'umushomeri araryambara sibyo rero ndagira ngo mbumvishe iki icyubahiro ubundi cyo gisigaye muri Kiyovu kugira ngo abantu bakirwanire banakishyure icyubahiro ariko imyanya dufite n'ujya kureba urasanga ari imyanya igeze hafi nko ku 8 cyangwa 10 ntabwo iyo myanya 8 rero uyu munsi amazina avugwa umuntu yaza umwe ngo ajye muri ya myanya yose ariko uruti yindi ni presidence uruti yindi kandi uwo numwe aba vice president baba babiri aba secretary buryo ushatse wabagira babiri aba treasury ushatse wabagira babiri ariko president numwe president hagati aho Emed tukiri naho ngaho amatora azaba uko bigenda kose Kiyovu Sport inyoteye kubona president mushya president uzana impinduka mugatwara igikombe nkuko ubivuga igikombe burya kugira ngo gitware abakinnyi bajya mu kibuga ariko n'ubuyobozi nabwo bubigiramo uruhare akenshi Kiyovu Sport uzi wakurikiye mu bihe bya kera kuva wavuka n'ubu gikurikira nuhe president Kiyovu Sport yifuza agomba kuba afite karite zihe president Kiyovu Sport uzayigeza ku byo yifuza byo gutwara igikombe cya champion isi nzima umukire dufite nukoresha ikoranabuhanga ni nyiri Facebook sibyo numwe muri bo ibyo ndimo ndavuga ikoranabuhanga iyo mbivuze ibi bintu abantu babitirodizamo uko babishaka ariko dukeneye umuyobozi uzi cyitwa ikoranabuhanga icyo rimaze buriya muri aya makipe yacu dufite singiye kubeshya muri aya makipe yacu dufite ushobora nk'ubu nirwo rugero njya nkunda gutanga ndanga kunyuranya ushobora kugenda ukabwira umwe mu bayobozi ba Kiyovu nagira ngo ngende ndashaka gucuruza mugende Fabrice ndagira ngo mumbabarire munyereke kuva mwe mwamugura aheruka gutanga umusaruro ni muri Kiyovu ndebe imikino yabakiniye amafaranga mwamutanzeho haba kuri prime salaire hanyuma ndebe iminsi mwamumaranye amafaranga yabatwaye ku izina ry'Imana nkurahiye nabyo kizamini cyadutsinda ntawuzi imikino yakinnye kandi simwe gusa yabwo nitanze urugero hatagira indi kipe ivuga ngo ariko icyo cyaba cyita rusange nicyo ndimo ndavuga so uyu munsi rero dukeneye iki ariko none ahangaha hano muri Keti Radio ndi uramutse ushatse ikiganiro cya mbere cyakozwe iradiyo ifungurwa abagikoze isaha bagikoreyeho cyaboneka kirahari tugira n'ubyo tubika ikiganiro cyacu mu kanya kuri YouTube channel yacu baza ko bakireba ngo president wa mbere rero dushaka
ujyanye n'igihe tugezemo sibyo disque dire amenye icyo aza kugeza kuyikoresha ku buryo umuntu washaka uyu munsi gukora archive ku byerekeranye kumenya archive ya Kiyovu Sport guhera mu myaka 5 ishize byari nk'ubu tugimaka ngo ibikombe Kiyovu yatwaye ni bingaye buri wese abivuga uko abishaka kuko ntaho byanditse sibyo iyo rero hari kuba hari amateka abitse ajyanye n'amafoto ajyanye n'amashusho aho bishoboka ntaho ari kuba gimaka na mugenzi we cyambere rero birumvikana dukeneye umuntu ugifite imyaka mikeya ishobora gutuma nyine abasha kujyana n'abandi bari kuri izo age kuko urubyiruko nirwo rwinshi mu Rwanda ntabwo ushobora kujya gushaka production utarimo kuyobora ibintu bizatuma uhura n'urubyiruko rwinshi sibyo iyi systeme yo kuvuga ngo abafana ngo dufite abafana benshi urabishingira ku cyo uvuga ko ufite abafana benshi ikipe ifite abafana benshi hano mu Rwanda tujya imakanire yo sport niyo ifite ibibazo byinshi kandi umuntu egara umutungo gusa abo bafana barahari ntabo nujya gushyira rero muri production uraza gusanga Gasogi irarusha abafana Rayon Sport nukira muri production kuko ibibazo uyu munsi Rayon Sport ifite ntabyo Gasogi ifite si byose birumvikana iyo byari kuba rero ifite abafana benshi bari kuba bijyanye n'umusaruro w'abafana bazatanga bisobanuye iki rero nta koranabuhanga rikoreshwayo bagombye kuba bafite database president uyu munsi abavuga ngo ngewe mfite ikibazo cy'abafana miliyoni 2 biyemeje 1,000 ku kwezi banze kuyatanga niho ibi bibazo turimo turabikura niba amakipe yacu rero dushaka ko atera imbere nahereye muri Kiyovu dukeneye umupresident ukora interview n'abanyamakuru ariko afite laptop imbere ye ku buryo icyo utaza kwemera akikwereka muri machine ugahaguruka ukemeye abo rero kugira ngo tubabone ni n'uburyo bwiza bwo gusobanurira abantu kugira ngo bumve ibyo ari byo ni ugutanga 120 ukaba umunyamuryango birumvikana kabiri ni ugusobanurira icyo uje kubyaza ya brand yitwa Kiyovu Sport ntabwo tuzakomeza kwicara ngo tuvuge ngo Kiyovu ngo yabahemedi na basebure ngo nababibi na bamafede na bateodo oya hanyuma ayo mazina arasaza nkuko natwe yarandi yabanjirije imbere yacu yashaje ariko mukuri tuzaba dusize iki ko abandi bo nibura badusigiye gusizina badusigiye izina nta nzu ya Kiyovu tugira nta n'ibiro sibyo ibiro byo birahari ibyo twahawe na Haji Munyandeko Isara Jabimani muhe umugisha bimuhembere yanze ko tujya ku Gasozi yagize neza vraiment ariko none ahangaha no icyo ni ikibazo cyazabazwa komite ariko ngiye kuva namenya ubwenge niho dukorera Maison Trésor kandi Kiyovu yatunze abagabo byo mujye muyitandukanya n'aya mayikipe bita abanyamujyi nabibabwiye atari abanyamujyi buriya iriya stade de l'amitié iriya stade yo kumumena hariya uje kuri Caferio uzabona kandi kabari kitwa ngo Bar de l'amitié nako karakumuyovu karakumusaza yitwa Gakarama nuvuga ngo dufite stade de l'amitié tukagira na Bar de l'amitié abaza kuva gukinira muri stade ya Kiyovu baraza kwiyakirira mu kabari ka Kiyovu ubwo wenda haburaga amacumba ariko urumva yabyubatse abyitirira ryasina ariko ni by'umuryango we ntago ya Bar mu by'ukuri yari amafaranga ya Kiyovu ariko urukundo rwatumye ayihuza n'iki na ya stade uyu munsi rero dukeneye iki rero dukeneye yuko haboneka iyo stade de l'amitié haboneke niyo Bar de l'amitié kuko biri mu nyungu za Kiyovu haboneke amarojement sibyo de l'amitié ya Kiyovu none ku buryo nibura umuntu ashobora kuvuga ngo umubare w'abafana ba Kiyovu Sport miliyoni 1 dufite mu Rwanda ibashije gutanga 1,000 buri kwezi twabona aya mafaranga mu myaka 15 dushobora kuba twubatse amacumbi nibyo leta irimo kudusaba ngo shampiyona kugira ngo itangire abakinnyi bacu bagende bajye kuba hamwe sibyo kumvuga ngo nabo barimo barigiza nkana baraba hamwe babeheje cyete njye kuba tuza mu mashuri kubera ko amashuri ataratangira kwiga ariko nta kipe yahangaha ariko amahoteli nta kipe nimwe usibye AS Kigali Polisi na APR nta kipe yindi ifite ubushobozi bwo kubafata abantu 30 babe hamwe ukwezi kumwe amezi 2 amezi 3 ubagaburira ntayo Kiyovu yo twabishobora kubera ko nababwiye ngo tuba muri stade ya hariya Mumena sibyo tubana na Saint André mu bapadiri dufite uburyo urumva twahuje kugira ngo duhuze imari ubwo byasaba ko mujyana abakinnyi turaza kujyana abakinnyi babeho nk'abanyeshuri ariko nago babaho nk'uko umugabo akwiye kubaho mu rugo rwe ariko bavuze kubahuriza hamwe mu mahoteli kubahuriza hamwe bisobanuye kuba standard runaka kubahuriza hamwe bisobanuye basangire barara ahantu hamwe nihagira nusaba uruhushya rwo gusohoka nagaruka banza pimwe
niyo mpamvu rero nakubwiye ngo ntabwo bishoboka keretse ibyo bintu muri ya mafaranga Ferwafa yavuze ya production ya football niba ari azabikora ariko uteze ngo champion izatangira amaklebe yabyikoreye ndakubwiza ukuri ariko ubu ntabwo wari wajya kureba match ngo ubone ikipe izana amasogisi adasa zabaho i Buganda amayo zigura amadolari 100 ibihumbi 100 by'amanyarwanda cyangwa 150 bigura amayo 18 ubona ikipe yananiye kugura amasogisi asa hanyuma ugiye kubabwira kujya gutura muri hoteli aho bazasabwa miliyoni 8 cyangwa miliyoni 10 mu kwezi niyi afite 10 mu kwezi ubwo nubundi yaba ari hoteli ejo twarimo tubara 40 ku kwezi twarimo tubara 40 ku kwezi bari yumva Rwanda bo dufite ukuntu twiyaranje abantu ushobora kubashyira hariya sa ntabwo ari ukubeshya bakagira uburyo nyine babaho bihwanye n'amikoro ahari ariko izo kondisiyo zituma shampiyona itangira abantu amakipe bayasaba ibyo atashobora nibiba ngombwa rwose umwaka nawo w'umupira ubehane branche wowe ushyikiye ko umupira uhagarare kugeza igihe uzabera abantu bashobora kuba muri kondisiyo zihuye n'ubushobozi bafite. Emedi wavugaga ko perezida wa Kiyovu ugomba gutorwa agomba kuba afite karite ya mbere yo kujyana n'igihe ku muntu ujyanye n'igihe ugendanye n'ibigezweho ariko hari karite nyinshi bagenderagaho mu minsi yashize zo ku muntu afite amafaranga. Iyi ntabwo bayitubwiyeho. Iyi karite rero ni isenye. Iyo ni isenya amayikipe yose ya hano mu Rwanda. Umuntu ashobora kukubeshya ngo afite amafaranga. Ejo mundi nigeze kumva ikiganiro ubwo bamuvunyi bahamagarwa kuri radio imwe hano mu gihugu. Bavuga ngo tubona Sadati ngo twibwiye ko tubonye Katumbi. Babonye umukire, ukiri mutoya Moise Katumbi. Ufite amafaranga. Noneho bahita bigirayo n'uwatangaga ibihumbi 100 atavuga ati ndongera gutanga yikize ko twabonye president ushoboye. Ndagira ngo rombwire abakurikirana umupira w'amaguru mu Rwanda ibyo bintu no kwibeshya. Situation uko mu Rwanda tubayeho bijyana na bije igihugu kiba gifite. Na politiki igihugu kiba gifite. Mu Rwanda twigeze kubaho umuntu ashobora kwiba revenue bigakunda. Sibyo? Umuntu kuza akakubwira wenda urugero ngo ngende komiseri wa Rwanda Revenue ugahita uvuga utuye uyu yiba menshi. Urimo kumurikirana. Twari dufite n'uburyo ugereranya tuyungu ntabwo yabura miliyoni 2 yungu arasihorana. Ariko mu Rwanda niba bigezaho umuyobozi uyu munsi w'akagari ibihumbi 5 bimujyana muri gereza ninde munyarwanda ufite akazi akora ku buryo yunguka nibura miliyoni 5 mu kwezi hano acuruza iki ubwo rero niba tumaze kubona yuko kwiba leta bitagishobotse kugira ngo dutege abo bakire twabayeho mu gihe twategavuga muri Kiyovu ngo dutegereze ngo barumanyika bazaza sibyo hakurabona ko nabo mu gihe gitoya ntago batinze muri ibyo bari barimo kubera ko igihugu umeze nkaho urimo kugikangura kubwawe igikuru ni ibitekerezo uyu munsi hakenewe ibitekerezo bizana amafaranga kurusha umuntu kungangisha amafaranga atazamara imyaka 2 sibyo uyu munsi hakenewe hari abana benshi batoya bagenda batubwira bati jewe naragiye mbona miliyoni maze kubona miliyoni ndagenda njya kugura amapina ashaje maze kugura amapina ashaje ntekereza uburyo nakora intebe zo kwicarira havamo ameza ubu ngubu ndimo gushyira mu mahoteli no mu tubari ndi gukoresha amapina ashaje nkatanga intebe ngeze ku rwego rwo gukoresha abantu 200 nicyo ngibyo abanyarwanda bakeneye no mu mupira bize gutyo ariko noneho aho bitandukaniye no mu mupira umutungo wo mu mupira n'abakunzi bawo niba rero muri Kiyovu tuvuga ngo dufite abakunzi ba Kiyovu uyu munsi komite iriho ifatanyije nabo ba Juvenal sibyo bamaze kutuzanira abakinnyi beza igishoro bakiduhaye bamaze kutuzanira staff nziza twebwe icyo dusigaye ni ukwenjoyinga ya kapitale itari yacu kwenjoyinga rero bisobanuye iki birasabwa ko tuza ku kibuga turi benshi wa musanzu umufana agomba gutanga itegeko rero cyavuga 1,000 muri Kiyovu umusanzu umufana niburi 1,000 wa musanzu umufana agomba gutanga w'1,000 mu kwezi dushyireho n'ibindi bintu bishobora kuzana amafaranga dushyireho season ticket Kiyovu mwaka ushize arazikoresheje izibumbi 30 zikwemerera kwinjira ahasigaye hose aho Kiyovu yakereye izo zigewe dushobora no gukreya ibindi nk'ubusibanga uriya mugabo Juvenal kimwe mu bintu numvishe yavugaga projet y'uburyo ikipe nka Kiyovu Sport bidakwiye kuba dushaka amakuru ya Manchester tukajya kuri internet kujya kuyarahurayo bakinjiza washaka ya Chelsea ukajya kuri internet kuki umuntu ushaka amakuru ya Kiyovu adakwiye kujya kuri internet cyangwa ajye kuri YouTube ajye kureba imyitozo uko yagenze izaka kuri urubuga rw'imikino atari ngombwa ko yageze kumumena ashingire ku mashusho yarahari. Emedi turaza no kugira umwanya wo gusangira n'abakunzi bashikerekezo bari no kugenda banakubaza byinshi bataza kugira ngo twihari ijambo hari witwa ntabwo akize izina yavuze ati Emedi natwara igikombe azaze muhe Senkani Mucaca n'umukobwa mwiza batora abayobozi bave mu byo barimo kuko baguze abakinnyi beza pe
ngo ngazaguha senkani n'utwara igikombe no kuri telefone bari guhamagara ndabamwohereje momo anyohereza avansi nibura nka kenzi. ejo bundi wakiriye mu banyamuryango nubwo na mbere yaho wari umunyamuryango Hemedi turamubona muri komite ya Kiyovu Sport nawe ubushake n'ubushobozi bwawe uriyamamaza abantu bagutore. Wa muyobozi wavuze ujyanye n'igihe yaba ari Hemedi koko? Jewe singiye kubabeshya, kwiyamamaza byo nziyamamaza. Kwiyamamaza nziyamamaza niko bitari byemerwa ko umuntu yavuga ibigwi bye kubera ko komisiyo y'amatora niratanga ubwo burenganzira, ariko kwiyamamaza nziyamamaza. Kandi iyo umuntu agiye kwiyamamaza ugomba kubanza kwemera ibintu bibiri, ni nka football. Nintsindwa nzabyakira, ubwo utsinzwe uhita ubona watowe icyo yakurushije mu byo yavuze. Ubwo nisanga ari kashi yandushije nzasubira inyuma njye gushaka izindi, nisanga ari ubumenyi bizasaba ko nsubira mu mashuri. Ariko urukundo rwo nta hantu warupimira, ariko gifite gahunda yo kwiyamamaza no gutinyura abantu kugira ngo bumve yuko si byiza ko izi kipe tuvuga ngo ni za kera umuyobozi wayoboye nyuma y'imyaka 5 yongera akaba ari ugaruka. Ntago kigeye rwose mama urimo mukuza ikipe. Urakoze cyane Hemedi. Abayoboye baruhuke. Reka tugane ku musozo w'ikiganiro na Hemedi. Hemedi nakubwiye ngo byasaba ko umunsi wose muri iki kiganiro tuzagisubiramo, ariko shampiyona igiye no gutangira. Gusa Hemedi ngafite gahunda yo kwiyamamaza nawe mu minsi iri imbere, ubwo turaza kuba tumwita Perezida Hemedi Minani. Kandida Perezida. Igihe uzaba watowe. Birumvikana. Kandida Perezida Hemedi Minani. Komite yawe ntabwo yabura mu bibi uko byagenda kose. Yaba ari secrétaire particulier. Reka profite no guhitamo ubutumwa abakunzi ba Rayon Sport kubera ko burya bari mu nshuti ngera. Ndagira ngo mbabwire ko ubuyobozi bugira manda kandi bukarangiza bukagenda. Bwaba bwiza bwaba bubi bubaho bukagenda, ariko urukundo umufana w'ikipe yari yose agira rwo nta manda rugira. Nimba hari ikintu rero bagombye uyu munsi kuba twarira umwanya, nibashaka ikintu gituma bongera ubwabo gushyira hamwe. Habeho za jumelage hagati ya fan club n'indi byagiranye ikibazo. Ejo tubona inkuru ko match generation uyu munsi na Gikundiro hari aho bahuriye basangiye. Abafana ubwabo nibongera gusubirana bakongera bakaba hamwe, nicyo kintu cyonyine gishobora kuzatuma situation barimo bayivamo. Ariko niba ha agaciro uyu munsi birimo birabateranya akaba ari byo baha umwanya, ndagira ngo mbabwire ko niyo ubuyobozi uyu munsi bugaragaza ko wenda hari abatabushaka bwaba burangije manda cyangwa bukavaho butayirangije, ntabwo ibibazo bizaba birangiye. Aha rero giye ku ruhande rw'abafana kubera ko iyo tugeze mu Mavubi hari aho mpurira nabo, ndetse n'ejo Isaac ntabwo ari ibanga narindi musaba SG yuko aba bafana bo mu Mavubi mu mafaranga yabonetse niba yaranashize SG rwose na President wa Federation bashobora no gukora ku ikofi yabo miliyoni imwe, abantu 50 hari icyo yabamarira. Ariko barabibagiwe kandi mu bantu bashonje barimo. Nahoze mbona umuntu witwa Kabubera ari Butare ariko nyandikira ati President ejo waratuvugiye n'ubwo ukomeza uhozeho, ntago rero nzicara kuri mikoro iki kintu mveho nakivuze rwose. Gufata abasifuzi barahembwa, ugafata abakinnyi bafite kontra barahembwa, abatoza barahembwa, ukagera no mu bagore. Ariko aba bantu bo mu bahuriga bari mu makipe atandukanye, ntago amakipe yabashobora kwibuka, nta kipe izaha umufana amafaranga. Ariko Federation kubera ko yirebera umupira muri rusange igira nandi mafaranga atandukanye, agira inyito zitandukanye, singiye kubabeshya. Gufata miliyoni 2 cyangwa miliyoni 1 bakavuga ati dushaka abantu 50 mu maklub atandukanye bagaragara mu stade bashyushya abantu, nabo tubaremere nk'abahuye n'ikibazo muri Covid bari kuba bagize neza. Singiye kukubeshya, naganire na Rujugiro araza kumbabarira. Uyu munsi wiyo abantu barebye bakabona uburyo wenda ari muri equipe nationale, ari mu kipe nka APR izwi ko ari ikipe ifite ubushobozi, sibyo? Ariko ibyo abantu batekereza sibwo buzima afite, mbabwiza ukuri. Buriya muri equipe nationale mu makuru mfite, umuntu ufite umushahara uhoraho n'umwe, n'umutoza umwe mashami. Abandi basa nkaho kureba bahamagaye equipe nationale aribwo APR yasinyisha umufana contrat. Nta gisobanuro. Ubwo n'urugero nagira ngo ntange kushobora kwibeshya kubera isuku umuntu agira ukagira ngo ibibazo bye byarakemutse, ariko nyamara ibibazo afite. Uranakoze cyane Hemedi kuvuganira abafana baba bakoze akazi kose. Aba bantu twongere tubibuke, yewe n'amaklub babarizwamo, two kureba abakinnyi gusa, ariko tubure gutekereza ngo umufana wacu abayeho gute, kuko nawe n'umufatanya bikorwa. Tugiye muri stade ntubone kare akabuno karwa rutabure agasize wa mugani range ry'ubururu n'umweru, wahita uvuga uti yari match nyabaki. Hari umufana wahabo
nabonye siko tubivuga se cyane iya APR na Rayon Sport ikomezwa n'uburyo tubona abafana guhera mu gitondo kutwereka ko hari icyabaye sibyo so nagira ngo rero nsabe federation yacu yewe na ministeri yari yaratangiye kubikoraho kubera equipe nationale bongere batekereza abahuriga bacu list irahari nta wavuga ngo yakwivangamo kuko bafashwa mu mikino myinshi umuntu rero wafashije mu mikino ngo aze gushimisha abanyarwanda aze kubavura amavunane kuba turi mu bihe bisaba noneho ko yagombye kuremerwa ariko noneho akaba ari bw'umwibagirwa buriya Nyiragasazi ugeze iwe wareba ni umugore wirwanyeho wa mugani ntiyanitaho muri football bari abamarayika ni abagore kugeza uyu munsi usanga biriya bintu barimo kubera ko bifite icyo bibamariye tubatereranye rero ushobora gushiduka umuntu yagiye mu bundi buzima butari ngombwa tubibuke Minani Medi urakoze cyane turanagushimiye ku kiganiro wagiranye natwe kandi turanakomeza kugushimira wagiranye natwe ibiganiro bitandukanye iyo tuguhamagaye ubutumire bwacu bwubahiriza ku gihe ibyo nibyo gushimirwa cyane tugasoza tugira tuti Minani Medi imishinga ufite yaba wo kuzaba perezida wa Kiyovu yaba wo kongera gutwara igikombe heruka muri za 90 amahirwe masa murakoze cyane ntabwo nyasoza nabwiye abantu ko ikiri kutubuza gukina nta kindi ni covid ibyo basabwa rero mu bisubiramo buri munsi reka no kumara umwanya ko twatwaye munini cyane hanyuma nongera kubwira abakunzi ba Kiyovu Sport yuko bahumure rwose bitarenze uku kwezi haraba habonetse ubuyobozi kandi bibonamo kuko ntabwo tuzemera ko umuntu ku giti cye umwe cyangwa babiri bashobora gukura ibibanyuze abandi basigare bababaye.